neza ikaze kuri YouTube channel yacu Chef Ntwari. Ahubwo noneho bagiye kwikumva gutunganya ibirayi mu bundi buryo muri ya gahunda yo kujya duteka duhindura indyo uko bimeze kabisa. Noneho ubu ibikoresho tugiye kwifashisha ubwo ni ukuvuga ngo hano dufite garlic powder, tukagira turmeric, tukagira black pepper, tukagira roiko, tukagira na soya sauce. Ibirayi bitatu byari hepfo rwose kwa Murokore, tukagira inyanya zo kwa Manweri, tukagira poivro zo kwa Manzi, tungutu n'agatunguru. Ibyo byo ndetse kwifashisha. Twihuse kadutangire. Noneho ubu ngubu tugiye gukata ibirayi byacu tubikata as a circle round. So kugira ngo tubiteka nk'ifiriti ngira amavuta mbana yamaze kuyashyiraho kare, aho utuntu twangiye vuba tubikata nk'ikizeru. Bakunda guteka nk'ibirayi bakabiteka mu buryo bwa sauté, bakabanza bagatogosa ibirayi, byamara kutogosa bakabinyuza mu mavuta. None ko ibirayi byanjye maze kubikata, ngiye guhita mbishyira mu mavuta yanjye. So wagiye gushya mu minota mikeya, noneho umwanya ategereje ko amavuta ashya tuba dutunganya n'ibindi ku ruhande. Nkanjye nakoresha utunguru twa Kinyarwanda turyana mu mazi, ariko nta kintu tuntwara rwose, dukurikizaho poivro, nazo buriya kuko zitinda gushya ugomba kuzikatamo ubuce butoya muri bari bwiza ko zitinda gushya ukuntu. Noneho ubu amavuta yacu yahiye, tugiye gushyiramo za firiti zacu twakoze zacu. Indi sayidi tugiye gutangira kuba turi amavuta amaze gushya, bashyiramo ibitunguru hamwe na poivro. Ahangaha rero ntabwo aba ari ngombwa cyane ko za poivro zazihisha cyane, ari ngombwa cyane ko nta ribi. Nabwiye ko ubundi ibirungo byose bya poivro bigira rimwe,
mpita nshyiramo inyanya iyo zagomba kwavura zafata amavuta hamwe na tungurusumu yacu. Rwose bivuga ko bisa neza. Abashefu ibintu ugomba kubikora uri smart, abashefu ukabikorana isuku, ukabikora mu gihe gitoya, ukaba wakakira abashyitsi bawe mu gihe hari ukuntu abashyitsi baza bakaza wenda bamaze kurya ariko baturutse kure bafite inzara kandi wowe bamaze kurya, ushobora kubatunganyiriza nk'utu tuntu tukaba tubafashe mu nda umwanya utarabakorera ibindi kandi ari ibintu nyine bitanafata igihe kirekire byihuta. Noneho ubwo tumaze gushyiramo ikimirike na black pepper, tugiye ubungubu tugiye gutangira dushyiramo na kaga powder gakeya, nuko ngiye nkunda nyine tungurusumu ariko ubundi sinywa ko anagashyiramo gake rwose. Noneho dushyiramo na royiko mucuzi n'akaroyiko katari kenshi, ariko ku bantu bakunda sauce tomate bayishyiramo nuko nyine ngiye ntabwo ibintu by'inyanya byinshi ntabwo biryohera cyane. Noneho ibirungo nabyo tuba tumaze gushyiramo nabyo ukabanza ukabivanga ukabivanga fresh, ukabona ko bisa nk'ibyahiye kamvuge gutyo nk'ibyafatanye, warangiza ugahita ushyiramo ya soya sauce. Ukabivanga neza. Noneho ahangaha ibirayi byacu nk'aho bibonetse neza, ukahita ubifata ibirayi byacu ukabishyira ukabivanga neza ibirayi byacu rwose bivanga neza na bya birungo twakoze. Ubundi barabahenze ndababara ndiyizira, njya mbibabwira buri gihe cyose barabahenze ndababara ndiyizira rwose, barabahenze ndababara pe, barabahenze ndababara rwose. Barabahenze ndababara ndiyizira rwose njyewe, ntacyo muzambura nanjye ifite pe. Urabona ko ibirayi byacu rwose biri ku murongo, biri gushya neza rwose nta kibazo. Ku bantu bakunda umunyu mwinshi bashobora kongera, ariko ngewe kuko ku ifiriti mba naminjiyeho umunyu, bivuga ngo ngewe ahangaha mpita nshyiramo akunyu gake ko kugira ngo bya birungo byacu nabyo bifata akunyu. Naho ubundi gutya rwose biba byamaze gushya, ukaba wakakira abashyitsi bawe, ukaba wabakira rwose ukabakiriza utuntu tumeze neza pa. Bityo ibirayi byacu twatunganyaga ubu gutya biba bimaze gushya kandi bihiye neza. Icyo tugiye gukurikizaho ni ukubyava, tukazarura neza rwose. Ndetse biraza kuza kuba bimeze neza
ngaho ushobora kubona akantu k'agasalade ka concombre, karoti, ukaba wabishyiraho ukarisha. Urabona ko rwose ibirayi byacu bimeze neza. So murabona ko bya birayi byacu byahiye bimeze neza. Reka testinge rwose. Komeza muyoboke chef ntwari kabisa. Byose rwose nawe uzabyageze uri iwanyu mu rugo muri weekend kumwe n'abana. Byose kandi cyane. So ku bantu rero bakunda bakora ibikorwa byanjye, mureze subscribe, like, share and comment. Muzabana mu zindi video. Ndabakunda cyane. Ciao ciao.